Ubundi abanzi neza banyita The Punisher, niyo mpamvu abahungu ku mihanda banyita Mwigisha. Akitwa Kacita kajyaga kagenda hariya kakavugavuga utuntu, kakagira gute, kakagira ngo ntituzakamenya se, kakagira ngo twebwe ntitugire imitima ibabara se. Maze magingo aya nibwo atangiye kwibuka ngo agiye gushyiraho ngo defensive measures. Warangaye kera. Hama hamwe, hama hamwe boro. Hari akantu nabonye mu kiganiro mwakoze, nanakavuze mu kiganiro nanjye nakoze kuri YouTube, abantu musimbukireho murebe. Ezra wamaze kugira inzanga yakubwiye ngo ariko Cita, gerageza ukoreshe IQ, kuko ibyo wavugaga byose yabonye ko nta bwenge burimo. Guys, musimbukire kuri YouTube channel yanjye.